Yes, iyi bayita Velox Network. Iyi ni mining nshyashya, ndakeka ko ishobora kuzaba nka Just ariko ntabwo ndayamenya neza. Gusa nkoze iyi video kugira ngo mbereke mbere na mbere ukuntu biyandikisha muri iyi mining bita Velox Network. Ukimara kugera hano, ubundi wowe urahita ukanda hano kuri get app. Nuhakanda urahita ugera kuri iyi dashboard imeze gutya. Wowe urahita ukanda kuri Play Store bitewe na application ushaka kudownloadinga, cyangwa se udownloadinge app kuri app key. Reka njye kudownloadinga iyi application. Yes, ndahita nkanda hano kuri install, noneho bakubwire ko kwemeza kudownloadinga hano. Yes, urahakanda. Numara kuhakanda urabona ko hano iri kwidownloadinga. Yes, ifite megabyte 23, niyo tugiye rero gukoresha tu mininga. Ndaje mbere ku buryo ki umuntu akorera amafaranga cyangwa se amatoken hano, ubundi agatangira gukorera amafaranga. Yes, ubwo imaze kujyamo, reka noneho dukande hano kuri utu tudomo dutatu, cyangwa se reka tuyikandeho nyirizina kugira ngo tuyinstalle muri telefoni yacu. Urahita ukanda hano kuri install. Yes, urabona ko bibaye done. Wowe ukiri gukora urahita ukanda kuri open. Nayidownloadinze nkoresheje app key Android, nawe urayidownloadinga ukoresheje Play Store cyangwa se ubundi buryo ushaka. Wowe nugera hano kuri dashboard rero, urabona ko ari uburyo bwa login. Icyo uri bukore, urahita ukanda hano handitse ngo sign up hano hasi. Nuhakanda barakubwira gushyiramo amazina. Yes, urashyiramo amazina hano hejuru, hano hasi ushyiremo email. Reka mbanze nshyiremo amazina, ukurikiyeho ndashyiramo password. Hano hasi urashyiramo referral code uri kubona kuri écran, iyo referral code niyo uri bushyiremo. Yes, numara kuyishyiramo wowe urahita ukanda hano hasi handitse ngo sign up. Aha niho uri bukande kugira ngo ubashe gukora account. Yes, ubwo bamaze kohereza code kuri email, tugiye kuyireba, ubundi tuze tuyipastingemo hano dukomeze. Reka tujye muri email. Yes, turakanda hano kuri iyi email, nitumara kuhakanda turakopiye iyi code, ubundi tujye kuyemeza muri application. Code ni iyi. Yes, urabona ko bibaye successful. Ikindi wowe rero uri bukore kugira ngo mining yawe ikomeze, urahita ukanda hano handitse ngo start mining. Yes, numara gukanda kuri start mining, wemeza hano kuri start mining nyine, ubundi mining yawe itangire. Iyi mining irimo itangire hakiri kare, tuzamenya ibyayo. Kumininga nyine ni ugukanda hano, aha ngaha hari akabara k'intuze k'icyatsi, niho uri bukande kugira ngo utangire mining. Yes, hari ubundi buryo ushobora kubonamo indi rero, izindi coin. Yes, izi coin ushobora kuzibona ukanze hano handitse ngo earn. Iyo uhakanze uhita usangamo website cyangwa se imbuga ushobora gufollowinga, bakagenda baguha coin zitandukanye. Urabona ko hano rwose hari coin nyinshi zitandukanye. Wowe rero urakanda ku yo ushaka, wenda nko kuri Telegram, ugenda ubajoininge. Reka wenda tuyikore. Yes, uhita ukanda hano kuri join, ubajoininge, ubundi usubire inyuma ubone ko baguhaye za coin. Subira muri application. Yes, urabona ko rwose coin 20 bahise baziduha. Yes, bahise baziduha. Ubwo rero nawe izi task zose uragenda uzikora kugira ngo coin zawe baziguhe. Ubafollowinge kuri X, urebe video, ubahe subscribe n'ibindi n'ibindi, bizatuma coin zawe ziyongera. Kureba referral code, ukanda kuri hano kuri home, ukazamura ukabona hano handitse ngo referral and earn. Iyo utumiye buri muri referral baguha coin 50. Yes, ushobora no gukanda hano kugira ngo ubone coin cyangwa se referral code aha ngaha kugira ngo ubashe kuyibona. Ikindi, iyo ukanze hano kuri wallet naho bahita bakwereka ko hariho uburyo. bwo kuba wabikuza. Yes, urabona ko coin dufite 20 zihwanye na 0.5 n'ibice 180. Birumvikana ko coin imwe, urumva ko agaciro yaba ifite. Ndizera ko rero muri komeze kugubwa neza, kandi nizera ko buri wese yabonye iyi video yabasha gukora subscribe, kubera ko mba nabahaye utuntu twiza. Urabona ko hano hari uburyo bwa swap, hano hari uburyo bwa swap bwo guswapinga nyine izo coin tukazishyira mu ma USDT. Kandi urabona ko coin imwe, cyangwa se reka nyizite point, urabona ko imwe ihwanye na 0.0054. Yes, mukomeze kugubwa neza rero, ndabakunda cyane.